Gice cya karindwi duheruka ubwo, mu gice cya karindwi duheruka ubwo Peter yari agiye ku ishuri aherekejwe n'umuryango yungutse. Okay, twagiye n'igice cya munani. Ubwo umunsi wararangiye uwundi ujyaho, ariko iryo joro sinasinziriye, narotaga ndi ku ishuri mbeshye byari byiza, nongera kwibuka inzira yose nanyuzemo nshimira Imana. Sinjye wabonye bucya, ndabyuka nditegura nk'uko bisanzwe. Mama Clovis amfasha gupakira ibintu nari kujyana ku ishuri. Ndangije dufata breakfast, bampa impanuro z'ababyeyi, ubundi dufata urugendo. Mama Clovis, papa Clovis ndetse na Clovis bose baramperekeje. Ubwo nyuma y'igihe kitari gito twageze ku ishuri. Ubwo twagezeyo, papa Clovis amfasha gukura mu modoka igikapu, ubundi na Clovis ahita ambwira, Clovis: "Peter, zano nkutwaze igikapu." Njyewe: "Oya Clovis, kiraremereye, ntabwo wagishobora." Clovis yarabyumvise, dukomeza tujya ku biro bya directeur. Tugezeyo ninjirana na papa Clovis, naho mama Clovis na Clovis basigara hanze. Twagezemo imbere dusanga umugabo wicaye ku ntebe yizengurutse, imbere ye hateretse ibipapuro byinshi ndetse na computer. Duhita tumusuhuza. Papa Clovis: "Muraho neza bwana directeur." Directeur: "Muraho neza, tubafashe iki?" Papa Clovis: "Okay, nari nasabye umwanya muri kino kigo kugira ngo umwana wanjye azaze kukigamo." Directeur: "Uwo mwana se ni uwo muri kumwe?" Papa Clovis: "Yego, niwe." Directeur: "Okay, zana urupapuro rwerekana ko yemerewe kwiga muri rino shuri. Ariko se sha, kuki watinze kuza kwiga? Abandi ko bagusize bizakorera kugera aho bageze?" Njyewe: "Nzagerageza nkoresha imbaraga zanjye zose ku buryo nta kurangara." Ubwo papa Clovis yamuhereje igipapuro kinyemerera kwigaho, ubundi directeur ahita avuga. Directeur: "Okay, ndabona koko ari byo. Mukomeze kwa animateur, mutange ibisabwa, ubundi umwana agende mu ishuri. Ariko sha, ugomba kwiga cyane nta kurangara, kuko byakuviramo no kwirukanwa." Njyewe: "Ndabyumva, master." Twahise dusohoka dukomeza kwa animateur. Twageze twerekana ibyangombwa byose, ahita ambwira animateur: "Peter, uvugana n'ababyeyi aka kanya gato, uhita uza njye kukwereka ishuri uzigamo." Ubwo nahise nsohokana na papa Clovis, dusanga Clovis na mama Clovis badutegereje. Ubwo twagiye hanze ku modoka, maze batangira kumpa impanuro za kibyeyi. Papa Clovis: "Peter mwana wanjye, rero ugomba kumenya ko hano ari ku ishuri, ugomba kwiga cyane nta kurangara, dore ko igihembwe kigezemo hagati, abandi baragusize. Rero ugomba gukoresha imbaraga zose zishoboka ukazatahana umusaruro mwiza, sibyo?" Mama Clovis: Peter mwana wanjye, uzibuke inzozi wahigiye mama wawe, bijye bigutera umuhate wo gukora cyane, kandi uzitwararike, uzirinde ibishuko." Njyewe: "Ndabyumva rwose, kandi nzakorana umuhate. Nk'uko mwambereye ababyeyi beza, nanjye nzababera umwana mwiza." Ubwo Clovis nawe yahise ambwira. Clovis: "Peter, uzige vuba maze utahe uze dukine umupira mutsinde, kandi uzabe uwa mbere nk'uko wantsindaga, sibyo?" Twese twahise tumwenyurira rimwe. Ubwo mpita mubwira njyewe: "Yes bro wanjye, nzaza vuba, kandi humura, nta rungu uzagira uri kumwe na mama ndetse na papa." Ubwo papa Clovis yahise ampereza amafaranga yo kuzifashisha umunsi nzahura n'ikibazo, ubundi baransezera, buri modoka baratangiye. Njyewe nahise mpina akagongo nsubira mu kigo, ariko numva mfite morale nyinshi ntazi aho byaturutse. Nahise njya mu biro bya animateur, nawe ahita areka ibyo yari arimo, ahita ambwira animateur: "Ok, noneho nkurikira." Nahise nkurikira animateur, tukanyura ku mashuri, mbona abanyeshuri bagenda batwitegereza. Twaje kugera mu ishuri rimwe, animateur arinjira, nanjye ndinjira, dusanga abanyeshuri bose baratuje harimo n'umwarimu. Animateur ahita avuga. Animateur: "Sorry gato teacher, hano hari umunyeshuri mushya, nagira ngo mbereke umunyeshuri mushya mbazaniye." Nagira ngo abibwire, ndetse niba hari n'abashaka kumubaza ibibazo bamubaze mbere y'uko yicara. Njyewe: Murakoze. Nitwa Muhire Peter, nigaga mu mwaka wa gatandatu, nkaba naratsindiye kwiga muri kino kigo. Umwe mu banyeshuri ahita ambaza: "None se wagize amanota angahe?" Njyewe: "Njye wagize aya mbere mu karere kose." Ubwo namaze kuvuga gutya, abanyeshuri bose ndetse na mwarimu barikanga. Undi: "None se kuki watinze kuza ku ishuri?" Njyewe: "Hari ibyo nabanje gutunganya mbere y'uko nza ku ishuri." Undi we yari umukobwa: "None se Peter, ufite umukunzi, fiancé?" Njyewe: "Oya, ntawe mfite." We: "Ese wigeze umugira?" Njyewe: "Oya, ntawe nigeze." We: "None se Peter, ni igiki cyakubabaje mu buzima na n'ubu wibuka ukumva n'ubundi urababaye?" Njyewe: "Igihe naburaga mama wanjye nakundaga cyane." Bose: "Yo!" Ubwo wa mukobwa n'ubundi wabonaga ko afite ibibazo byinshi yarangije kumbaza ikindi kibazo, animateur ahita avuga, animateur Ani ahita avuga: "Ines, murekere aho, mukomeze amasomo, ibindi muramubaza nimusohoka." Amasomo yararangije, mwarimu arangiye, mwarimu: "Peter, genda wicare hirya inyuma, wicarane n'uriya musore, wicarane n'uriya musore." Ines: "Oya teacher, wamuzanye tukicarana ko ubu nicaye jyenyine." Mwarimu: "None se Ine, uwo mwicaranye ejo, uwo mwicarana ejo naza we azicara he?" Ines: "Nyine nako naza azicarana na John." Abanyeshuri bose: "Hahahaha!" Mwarimu: "Oya, oya, Peter, genda wicarane n'abizi hariya inyuma." Ubwo naragiye nicara ubwo naragiye nicara aho bari banyeretse. Mwarimu arigisha, kuko njye nabonaga ndi mu mandazi. Ubwo sinjye warose nasohoka, nagize ngo ni amahirwe, kuko mwarimu yigishaga ibyo ntumva akaba asohotse. Ariko nagiye kubona mbona aho nari nicaye abanyeshuri bose barazengurutse. Ubwo wa mukobwa Ines ahita ambwira. Ines: "We, bite byawe se? Harya ngo ni Peter cyangwa ndibeshya?" Abanyeshuri bose: "Haha!" Njyewe: "Yes, niko nitwa." Ubwo abanyeshuri bose bakinzenguruka, twese twarikanze, bamwe birukira mu ntebe, abandi bamera nk'abafashwe n'amashanyarazi. Ntuzacikwe n'igice cya cyenda. Peter bamwakiriye mu kigo. Ese azamenyera ko ngo ari mu mandazi? Uyu mukobwa warenzwe n'ibibazo kurusha mwarimu se we ni gatiki? Ntuzacikwe n'igice gikurikira cya cyenda. Okay. Tubibutsa gukanda subscribe, like, share na comment nimba wakunze iyi nkuru na comedy tubagezaho za Chris Comedy hano kuri channel ya Eastern TV. Tunabagezaho na filime zisobanuye kandi nziza cyane z'ikinyejana. Okay, ntugende udakanze subscribe. Urakoze cyane kuba wakurikiranye iyi nkuru. Ni Alex Twizere uyibagezaho, akaba ari nawe uyibategurira.